hari ibiza byabaye imvura yaguye nari nkuba kubise abantu bari babigihumura ariko ntabwo ndabona amakuru kuko baracyari bagiye kwa muganga ubwo andi makuru turuyabone kwa muganga avuganye na muganga bagezeyo nanone hari n'inzu yangiritse igwira abantu babiri ariko nabo muganga batwabagejeje kwa muganga nabo muganga mbwiye ko nabo bitameze nabyo urumva igikurikira nibyo imvura ihise none ahangaha igikurikira ni uguhuza amakuru mu midugudu yose itandukanye kugira ngo tumenye kuko hari n'igihe hari ibyo ikora abantu ntibahite babimenya birasaba guhuza amakuru ndetse no kureba nabo bose ko bageze kwa muganga no kumenya ubuzima bwabo uko bujya mbere niba hari borohewe ibiza birasanzwe aho ngaho cyangwa ntago ibiza birasanzwe ariko ntabwo bikunze kwica abantu bikunze gukubita amatungo cyangwa se bigatwika ibikoresho akenshi nibyo bikunze kuba ariko nabyo imvura ni ibisanzwe kandi kubahumuriza bagakomera tugakomeza kubafasha no kubana nabo mu bibazo bagize no kumenya kwitwararika mu gihe cy'imvura niba ari abafite ibikoresho bishobora gukurura inkuba bakabyirinda mu gihe cy'imvura ndetse tugasaba n'abantu uburyo bitwararika mu gihe cy'imvura bagakurikiza amabwiriza asabwa kutayigendamo n'ibindi byose bishobora kubakururira akaga katuma inkuba zibakubita.